babyuka ntibirirwe, hari n'abaryama ntibabyuke, ariko kuba twebwe turi bazima tumbika umwuka bazima, Imana ishimwe. Ndashimira Imana ku bwanyu, abantu bose bari hano, abatabashije kuza kubw'umwanya akazi, turabizi ko no munsi abenshi bari mu tuzi, ariko mwebwe mwasize ibyanyu, Imana ibahereze umugisha. Kuva ku itariki 3 kugeza kuri no munsi twarababonye, mu rugo mwaradusuye, mwatanze ibyanyu, mutanga imyanya yanyu kugira ngo muze mufatikanye natwe, Imana ibahereze umugisha.
ndashimira uyu muryango muri kubona ngaha shatsemo. Uyu muryango wa mbere umugisha, ungirira neza, uranyakira, urankunda, ndabakunda, nzakomeza mbakunde kuko mwarankunze, munkundira umwana. Kandi bajya bavuga ngo umuntu ugukunda agukundira n'umwana wawe. Mwarakoze, ntabwo nabona aho mpera ngo mvuge ngo uyu n'uyu n'uyu, ariko Imana ibahereza umugisha. Ndashimira famiye yanjye mvukamo. Premièrement ndashimira papa wanjye, ntabwo yahabaye. Imana imuhereza umugisha. Papa arankunda. Ndashimira famiye yose mvukamo. Mwarantabaye, mwarankunze, munyereka urukundo. Ntabwo nabona icyo mvuga ntagiye nsita ngo uyu n'uyu n'uyu. Imana ibahereza umugisha. Ndashimira itorero ryanjye rya Calvary. Numvaga abantu bavuga Calvary ariko narayibonye. Iri torero ni ryiza, ni umuryango guhera ku buyobozi bukuru. Sinzi icyo navuga ku bwanyu, ndabakunda, nzakomeza mbakunde. Uru rukundo Imana izabahereza imigisha. Ndashimira famiye mbarizwamo hano mu itorero. Ni famiye nziza cyane, pere na mere, Mungu ababarike. Sinabona aho mpera kuvuga urukundo mwanyeretse. Sindamara igihe kinini muri iri torero, ndimazemo umwaka, ariko banyeretse urukundo ntabona uko ntangira naho ndangiriza. Hari abatari bari mu Rwanda ariko baravuga ngo tugomba kuza guherekeza umwana wacu mu cyubahiro. Imana ibahereze umugisha famiye Rubeni. Ndashimira umutware wanjye. Kuva tubanye nawe Imana iduha umugisha wo gusama, turatwita, turabyara. Ntabwo yari ahari ariko yari ari mu bundi buryo. Yambaye hafi, ndibuka amaze kubyara, maze ibyumweru bingahe, yatumye umuntu, njye nari ntuye Muhanga, atuma umuntu aramubwira ngo jya komera umugore wanjye gift kuko yambyariye umwana mwiza. Sheri, warakoze, nubwo utahabonetse ariko warakoze. Ndabizi ko atari ubushake bwawe, ni igihe cy'Imana. Buri Imana igikora ibyo yishakiye. Twebwe abana b'abantu tuba twifuza, ariko Imana nayo ikagena ukwayo. Uku niko Imana yabigenye, kandi mu bintu byiza tugomba gushima Imana. Haba hari impamvu Imana yabikoze uko nguko. Ndagushimira Papa Amory, uri Papa Amory, uri Papa Amory ibihe byose. Warakoze, warakoze cyane. Wajyaga umbwira every day, Sheri, ujye usoza akazi vuba usanga umwana mu rugo. Jya ufata umunsi umwe mu cyumweru, ntukore wirirwane n'umwana. Igenda ahari, nawe umwana ntakakubure, ajya kubona. Namurereye umwana neza, ndabihamya n'umutima wanjye. N'impamvu muri kubona nkomeye gutya, meze gutya mpagaze ku maguru yanjye abiri. Nkuruye Amory we yari we muri njyewe, ntabwo nari kuba mpagaze gutya. Ariko kubera yuko turi abakristo, twamenye Imana. Mbere yuko Revera avuga ngo ushima Imana yuko ufite umuntu mu ijuru, njyewe nari narabitekereje. Ndavuga ngo ndashima Imana yuko njyewe yampaye urubuto rwamvuyemo rwicaranye n'Imana mu ijuru.
kuko njyewe nagwe Amory n'umuziranenge. Amory niwe ngiye kuvuga iminota nk'ingahe. Amory yambereye umugisha, abera umugisha umuryango wose, abana babaga iwanjye. Amory, ok, permettez-moi gukoresha iryo jambo, naramukundaga ku buryo ntamusigiraga umukozi wenyine. Navuga murabizi ko dukunda kubahindura, avuga ngo ya ntabwo umwana asigara wenyine, nkamusigira umukozi, nkamusigira n'undi muntu ku ruhande, kubera urukundo namukundaga nkumva sindi safe. Ariko ikintu cyatwaye Amory ni igitangaza. Yari ataragera muri pisine n'umunsi n'umwe, ariko abona amazi aravuga ngo agiye muri pisine. Nirwo rwari rwaramugenewe. Nabuze inshuti yanjye, nabuze byose byanjye, yari byose, ariko kubera ko turi abakristo dufite icyizere. Amory yajyaga asa akambwira, akavuga nko muri salo twicaye ngo mama wanjye ni mwiza, ngo ma uri mwiza, mama I love you so much. Yambwiye amagambo menshi. Amory yaricuraga akansoma akamvumbata, umva ndatuje, umva nguwe neza. Yanyeretse urukundo. Le 26 yarambwiye ngo ma nshaka kunjyana ahantu heza. Ndamubwira ngo hoya, arambwira ngo uranjyana ahantu heza. Arabyuka saa moya, yari yarangije kwambara imyenda, nkajya mvuga mu nzu ngo narakujije, umwana asigaye yambika imyenda y'imyaka 4. Ndamubwira nibajya kukogoshesha kugira ngo mucike njye gusenga, ndakujyana. Namusohokanye le 26 mujyana ahantu heza. Le 3 aransiga, yari kunsezera. Momoye shoshomija, I love you so much. Ndagukunda. Nakundaga Amory ku buryo nabwiraga Imana, nkayitanga, nkayibwira ngo Mana, uyu mwana uzame kumurerera abana biwe. Kubera urukundo namukundaga, nkavuga ngo mvuze ngo nzabona asoje ishuri yazansiga ahari, nifuza kubona abana biwe. Kubera urukundo namukundaga, nta kintu namwimye. Ni ukuri tujye dukunda abana bacu, ntawe umenya. Umwana wanjye nta kintu namwimye, nta kintu papa we yamwimye. Najyaga mbwira papa wiwe ngo, nkabwira Amory bwira papa gutya, ako kanya papa akohereza amafaranga. Mo mwifurije urugo ridashira, murambabarira mumereze iminota nk'3 dutambire Amory. Bwana bwo mu rugo bwa Kevin na Grace n'abayibura n'abana twabanaga, abasaza banjye n'abishwa b'umugabo wanjye twabanye kenshi. Ariko isirimbo Amory akundaga, Trezoro nkunda ancishirizamo agakorasi kavuga ngo ntazakureka wandagare. Niyo ndirimbo arasigaye aririmba buri munsi, akavuga ngo ntazakureka wandagaye. Gahagarara muri salo akayiririmba, ku buryo nabwiye abana muri ibi bihe by'ikire ndababwira ngo mumbabarire ino ndirimbo mwe muretse kuyishiramo, kuko mpita mbona Amory ahagaze imbere y'imeza. Rero munyihanganira abo bana, muze duhagarare hano dusezere Amory. Amory aguwe neza, arishimye. Mwifurije urugo ridashira papa mwija. I love you so much.